ntukambazaho nagiye se umuntu umugabo nkanje na buri yonye aha ngiye kukiya ko ngo oya maze tujyane wapi akaraka kanje ngiye ngiye gusugurika nta minota kari bumara rekareka ugira ngo ari n'umutamiro urimo oya mani abwo wowe reka reka ngo mani umutari namuhagarika Satani ni ibiremwa by'Imana yashyize. Jeje nduka mfite gahunda yo kujya kwirebera sheri wanje mpure n'inyana y'imbwa y'urusaza rw'iminyarwa bibi. Akinyanya kigete kinca yakoreka ni hagarara. Uze ntumpangare nta guhangara, ntumpangare nta guhangara. Duhangarane. Kashakane namwe guje. Ashu kama so wice kuzuwa nk'igishuko baca n'eso. Ntumpangare, ntumpangare. Gerageza se n'ubundi mugati wa wunyimye nkwereke ibyo nikoro, tuno nibera. Nibyo ushaka? Nibyo ushaka? Kashakane namwe guje kashaka. Ugize Imana urantumbaga nkweretswa. Antore. Gatore ko rwasa yakarindaje uziko mushuti wuse nari kabirije mbibonye koko niko hanyana imbwa y'urusaza kandi sha bundi gashuka amaso wishe kuzuba nk'icishuka kino so bacaniye ukarindaje ngo ngo nawe urafuza ubwo wa wasana ne kabi nuko ntumba niyo mahirwe bangu tutse oya oya urashya nk'impyiko yihe na nyakurindaje kuki utavuga nk'umuntu ubwo ngo Ako kana gasuzuguru kamwere. Yakoye abaye. Wankore iki se warusaza? Hagara aho ngamita nkwere ki imbesi dasaba kunsebye muri sanganye nabo. Hagara nkwere ke muze. Hagara muze ngukubita. Ukaza muri se muze. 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 Yego inyege urushyirwa nyaho igorongeye. Yee! Muze ngambore kuko kava mwana inyongera yare. Yeah, turashize none. Reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha power, ibaha imbaraga.